Haya basi, mumeze mute? Shimira buri wese ko yakoze subscribe kuri ino channel. Aka kanya rero hari amakuru dufite, amakuru avuga ko u Rwanda narwo rwisanze kuri urwo rutonde, urutonde rw'ibihugu byatswe viza. Urwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rushinzwe ububanyi n'amahanga, State Department, rwatangaje ko ruhagaritse by'agateganyo gutanga viza z'abimukira mu baturage b'ibihugu 75, hagamijwe gukumira abasaba viza bashobora gufatwa nk'abazaba umutwaro ku nkunga za leta, public charge. Mbere yuko rero tuvuga runo rutonde, niba utarakoze subscribe, ibuka gukanda kuri iyo buto ya subscribe, kandi nurangiza ukande no ku nzogera kugira ngo uzajye ubona amakuru nk'aya ndetse n'ibindi byinshi. Urutonde rwose rw'ibihugu byibasiwe n'iki cyemezo rurimo Afghanistan, Albania, Algeria, Antigua na Barbuda, Armenia, Azerbaijan, Bahamas, Bangladesh, Barbados, Belarus, Belize, Bhutan, Bosnia, Brazil, Burma, Cambodia, Cameroon, Cape Verde, Colombia, Cote d'Ivoire, Cuba, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Dominica, Misiri, Eritrea, Ethiopia, Fiji, Gambia, Georgia, Ghana, Grenada, Guatemala, Guinea, Haiti, Iran, Iraq, Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kosovo, Kuwait, Kyrgyzstan, Laos, Lebanon, Liberia, Libya, Macedonia, Moldova, Mongolia, Montenegro, Maroc, Nepal, Nicaragua, Nigeria, Pakistan, Repubulika ya Congo, Uburusiya, u Rwanda. Urumva ko n'igihugu cyacu u Rwanda kirimo: St Kitts na Nevis, St Lucia, St Vincent na Grenadine, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria, Tanzania, Thailand, Togo, Tunisia, Uganda, Uruguay, Uzbekistan na Yemen. Ibyo ni byo bihugu rero Amerika yabaye ihagaritse by'agateganyo ku bijyanye no gusaba viza kubimukira bava muri ibyo bihugu. Bivuga ngo ahangaha dutanga umucyo, abantu bifuza kujya gusura imiryango iri hariya muri Amerika, mu by'ukuri bo bagenda nta kibazo, abantu bajya gutemberayo, mbese atari bano bantu bashaka kwimukirayo, bo bagenda, ariko abantu bashaka kwimukirayo ntabwo byakunda. N'ayo makuru twari dufite, nawe ubutaha duhurira mu yandi makuru meza nk'aya, amakuru akubwira aho ibintu bigeze, akubwira isi uko imeze. Murakoze cyane, ntimwibagirwe gukanda kuri subscribe.